ariko imana ngo uyu munsi igwaye icyerekezo cy'ubuzima bwawe imana ngo uri umwana mubi imana ifite urimo uwo ngo mwicaranye urumva ufite kwizera ko imana igiye kugukiza ngwino hano ngiye kubaza ibibazo nababwiye ngo buri wese afite imana ye ngwino buri wese afite imana ye urumva ugiye gukira ngwino hano urumva kuko baragutanze yo ngiziye ruko mbona bagushize mu bitambo byazanya bingi iwanyu baraterekeraga mbona bafasha umujyango wawe baricara baravuga ngo uyu muntu niwe tugize igitambo aha ni igihe utumva nige namwe twebo apfa ikindi ijwi rirambwira ngo baragira ngo azape atubatse ni igitambo bagukoze uyu munsi nzi ko ndi buze kubigisha ku kintu cyitwa kwibohora ariko nzabibigisha ku wa gatanu ikintu cyitwa kwibohora kwibatura none ubu barakuroze ni barashaka uzapfa udashatse none narimo nakoze ikibazo cya mbere urumva ufite kwizera ko ugiye gukira aha icya kabiri urumva ko ugiye gushaka reba bariya njye windeba urumva ufite kwiza wowe niba utagufite umbwire ngo njye singufite ubu ntabwo ubivuze ko ndimo ndakubaza mu bintu wabaraga wapangaga wumvaga ko kwizera bira mugenzi ngo haracyariho ibyiringiro ntihazagire ukubwira ngo imyaka ni navuze ngo hari igihe cy'abantu haleluya ndashaka kubwira ku gihe cy'imana gihe cy'imana imana ikora ibidashoboka gihe cy'imana inyuranya n'ibintu icyo bita igihe cy'Imana ndacyababwira ku gihe cy'abantu ariko nagira ngo mbwire ku gihe cy'Imana urumva ufite kwizera ko ugomba gushaka Imana yambwiye ngo nkubwire zana ikiganza cyawe ugiye gukora ubukwe nk'abantu Sara yabyaye afite imyaka 99 wari wavuga ati n'uyu se afite uwe wikumva ko ngo nange se uvuga ngo nange se namubona afite uwe arahari Imana ireme umuntu imuremere uwe kuko Imana yawe ngo aka kanya igukwiye ikuzimu irakubohoye mu izina rya Yesu Kristo ibyo bintu bijya bigutwika mu nda hose ntabwo bizape for die mu izina rya Yesu Kristo dayimoni rekura ubuzima bwe ndagutwitse izi mbaraga z'abaruzi izi mbaraga z'abatwezi izi mbaraga z'abarangi vama mu izina rya Yesu rekura ubuzima bwe wambaraga mbiwe ndakunanije la pifo mene da umva umuro w'imana wa muzimuwe vama mu izina rya Yesu Kristo rekura urasamuka ndatura gukira abe muzima kandi Imana azuba kuri uru umugisha ruzakomere azabyara abana beza urakoze Imana kubikoze ni mu izina rya Yesu amen tera hari eshatu uzashaka kuba amaraso ya Yesu Kristo ya kwicarira mu izina rya Yesu tugere gutya